mbanje aho gusuza ngo hane kaze we tubane umunsi ku wundi muri gahunda yo kubona no kugurisha imitungo itimukanwa amazu ibibanza amasambu aha nka kubera umuranga mu gihe ufite gahunda ya kimwe muri ibi haba kugura cyangwa kugurisha uyu munsi rero tukuzaniye inzu iri mu kibanza gifite metero kare 359 iherereye mu karere ka Kicukiro Umurenge wa Kanombe noneho inzu iri kabeza inzu nziza ifite ibyumba bitatu na salon dushe na toilette imbere mu nzu ni inzu nziza wakwishimira guturamo ni nziza ku rwego rwayo nkuko nawe uri kwibona ndaje nkwereke ubwiza bwayo imbere mu nzu urabona rwose imodoka irinjira aha tugeze ni muri parikingi iraringaniye yaparikamo imodoka ebyiri noneho imbere urahabona ubusitani ahantu mbega heza wakwishimira gutura inzu ni iyingeye ifite ibyumba bitatu na salon ikagira korodoro ikagira dushe na toilette imwe imbere mu nzu nibutse ko iyi nzu iri mu Murenge wa Kanombe akagari na Kakabeza hano heza hafi y'umuhanda wa kaburimbo hafi ibikorwa remezo bitandukanye amashuri amavuriro ahantu mbega heza hagendeka guhaha isoko hegereye isoko ahantu heza nkuko nawe uri kubibona aha ni kuri bariko yo kuri salon noneho parafo irimo ni iyingiyi ahantu heza tukiri mu ibaraza rero urabona ko ni ahantu hafite view urebye imbere urabona n'abaturanyi n'ahantu heza ahantu heza hari umuyaga mwiza ahantu wakwishimira gutura nk'uko uri kubibona baduhamagara kuri 07 788 54 15 15 ubundi wibikeho iyi nzu ahantu rero haragurishwa miliyoni 35 z'amafaranga y'u Rwanda ni karibu twereke ubwiza bw'iyi nzu n'imbere mu nzu aha tugeze ni muri salon ubona ifite salon nini yisanzuye ni inzu mbega ikorera amasuku yose ashoboka akaba ari inzu wakwishimira guturamo wowe washahaga inzu yo guturamo parafirimo ni iyingiyi urayikubona ni ahantu heza wibutse ko inzu ifite ibyumba bitatu na salon ikagira korodoro ikagira dushe na toilette imwe imbere mu nzu ahantu heza ku ruhande rw'inyuma rero mu gikari turasanga igikoni inzu y'umukozi dushe na toilette byo hanze ni inzu nziza iri muri karitsiye nziza nkuko nawe uri kwibona ahantu rero nkibutse ko hafite ubuso bwa 359 urumva ni ikibanza kinini kirengeje na mezire kuko uyu munsi metero kare izemewe umugi wa Kigali uri gukata ni metero kare 300 aho hafite metero kare 359 urumva hararengaho rero metero kare 159 zose n'ahantu rero hisanzuye nkuko nawe uri kwibona ikindi karitsi irimo ikaritsiye nziza araheza hafi y'umuhanda wa kaburimbo hano hari ibikorwa remezo bitandukanye kuri we rero ugeze kuri iyi channel ari ubwa mbere ntutambuke udakoze subscribe ni kuri ijambo ry'umutuku ukandeho unyeganyeze n'inzogera kugira ngo ujye ubu wa mbere mukore icyo tugufitiye tukimara kubishyiraho tukigira inyuma mu gikari ubona ko inyuma mu gikari hari sanzuye ni hanini nakweko ima mu gikari hari inzu y'umukozi igikoni dushe na toilette byo hanze noneho ahangaha ni kuri bariko inyuma mu gikari ahantu heza nkuko uri kubibona ahantu heza kwishimira gutura kuri miliyoni 35 ahangaha rwose uraba uguze kandi uguze ahantu heza uzishimira gutura iki ni igikoni noneho hepfo hari inzu y'umukozi dushe na toilette nabyo birahari
ubona amazi nayo arahari nta kibazo, ni ahantu wakwishimira gutura nk'uko nabikubwiraga. Murakoze, mukomeze kugira ibihe byiza.